Hi, welcome to our channel. Yeah, my name is Bobo Sumaire. Imanga. Imang TV show. Yeah. Most of the perfect story. Umuriro. Fire. Uzi imiriro. Numuriro. Niba ushaka kubona gakuru kacu, please click subscribe. Like and share. Sharing. Byukusenge babyara umwana nuko basiganira kumwita izina uri kumva bamwita gute nyine nanjye sinzi bo barasiganye nk'ababyeyi b'iki gihe noneho umugabo ati turamwita iryanye umugore nawe ati wapi najye nyine umugabo yitwaga musekure umwana yitwaga musekure umugore nawe uti turamwita iryanye nawe uti umugore nawe yitwaga Byukusenge babona nta kundi nyine barabigira umugabo n'umugore bifatira umwana uravuga ati umwana tugiye kumwita ize uri kuva ari kubwita gute bari kumwita Bobo Suma katurigere muri uku gusigana ati bamwita izina barasereye pe igihe cyo kwita umwana izina kirarenga noneho ugafata umwanzuro wo kumwita Byukusenge umwana ageze imyaka ingahe Byukusenge izina Byukusenge tukabasubiremo twihuta habayeho umugabo witwa Musekure n'umugore witwa Byukusenge babyara umwana nuko basiganira kumwita izina umugabo ati turamwita ayanjye umugore nawe ati nanjye baramwita ayanjye kumwita izina nibwo nyine bafashe umwanzuro wo kwita umwana wabo Byukusenge kwita Byukusenge wasekure ababyeyi ni hatari ariko umugabo hari umugabo yari umugore reka mwereke umugore yitwaga Byukusenge umugabo yitwa sibyo abagiye kumwita ntabwo bagiye bamwita ngo Byukusenge usekure nabo bari bazi ubwenge bahise bagahina baravuga ati byuka usekure byuka rituruka kuri Byukusenge yaramwibye bya danje aka gastori niba wumva ari icyo ushaka kukavugaho kagukoze ku mutima wandike comment nari biremewe kandi wibuke gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo ujye ubona video zose ciao ciao utange na like turabakunda bya hatari sasa